dusoze ubutumwa dusoreze ku butumwa bwa Yohana. Ubutumwa bwa Yohana bwitwa ko ariko butumwa bwiza, igitabo cy'ubutumwa bwiza cya kane. Muri kino gitabo harimo ibintu byinshi bikomeye cyane bitari muri buriya butumwa bundi bune. Hari ijambo yavuze ati, ijambo rikuru riboneka ku gice cya 20 umurongo wa 33. Aravuga ngo ibimenyetso byose byaranzwe kugira ngo bizere Yesu kuko ari Kristo umwana w'Imana, nibamwizere bahabwa ubugingo mu rwe. Hariho amajambo atatu y'urufunguzo mu butumwa bwiza bwa Yohana. Ijambo rya mbere ni ibimenyetso. Iri jambo ibimenye ikimenyetso riboneka inshuro 17 muri Yohana. Ntabwo yerekana iryo yerekanye kuko ari ibitangaza, ahubwo yerekanye kuko ari ibimenyetso, hari icyo byabyerekana kugira ngo abantu bizere. Ibyo bimenyetso rero byerekanaga ubumana bwa Yesu nuko ari Mesiya. Yahishuraga ibyo bimenyetso byose biba muri Yohana, byahishuraga ko Yesu Kristo ari umwana w'Imana kandi ari Imana, kugira ngo abantu bamwizere. Ijambo rya kabiri ry'urufunguzo ni ijambo kwizera. Iryo jambo kwizera riboneka inshuro 100 muri Yohana. Iri ni ijambo ryerekana icyo umuntu akora kumenya Yesu uwo ari we. Ni igisubizo cyo kumenya Yesu uwo ari we. Ni ukuvuga kandi kwizera ni ukwakira Yesu Kristo. Kutizera bikerekana kumwanga, kumuhakana. Rero ni umwanzuro wo kumara kumenya Yesu Kristo uwo ari we. Ijambo rya gatatu ni ubuzima cyangwa ubugingo, rigaragara riboneka inshuro 40 mu gitabo cya Yohana, ryerekana ingaruka cyangwa umusaruro wo kwizera Yesu Kristo. Aya ni magambo y'urufunguzo aboneka mu butumwa bwiza bwa Yohana. Ni umuco, umwijima, ijambo, umuhamya, isi, kuguma, ukuri, ubwiza, data n'urukundo. Muri Yohana hatubwira ko uwizeye uwo mwana afite ubugingo, utamwizera ntabwo arabona ubugingo. Yarababwiye muri Yohana ngo nimunyizera mufite ubugingo, nimutanyizera nta bugingo mufite. Noneho ubutumwa bwiza mu bice 12 za mbere za Yohana hariho ibimenyetso 7. Ibimenyetso 7 byerekanaga Yesu ko ari Kristo. Ibindi bice bisigaye 13 kugeza kuri 21 byerekana cyane urukundo rwerekanwe mu buryo bw'umwuka. Ubutumwa bwiza bwa Yohana bufite ubudasa cyangwa umwihariko, kuko ibwo hari ibintu bwaretse uvuga biri mu butumwa bwiza, mu bundi butumwa bwiza. Noneho ibyinshi mu butumwa bwiza bwa Yohana byari umwihariko, nta
ntabwo bimeze nk'iby'abandi. Muri bino bimenyetso bigera kuri birindwi bitanu byose byanditse hano gusa, usibye kugendera hejuru y'amazi no kugaburira abantu ibihumbi bitanu, nibyo gusa bigaragara mu bindi mu zindi zandiko z'ubutumwa bwiza. Naye ibindi bimenyetso byose ko ari bitanu ni by'umwihariko kuri Yohana. Yohana yakoresheje inshusho zitandukanye ashaka kwerekana ukuntu iwe atandukanye n'abariya bandi, ku rugero urukundo rwa data akunda umwana, umwana akunda se, urukundo rwa data n'umwana akunda abari mu isi, urukundo rwo gukundana rukavamo ari imbuto y'ubwo rukundo ruva mu rwa data n'umwana. Yanditse kandi yerekana itandukano ry'umuco n'umwijima, umubiri n'umwuka, ubugingo n'urupfu. Kandi yanditse yerekana ko Yesu Kristo ari ndiho uwo mu isezerano rya kera, yerekana ko Imana ubwayo yaje mu shusho y'umuntu ari we Yesu Kristo w'ubugingo. Ikindi yanditse Kristo ko ari ubugingo, Kristo ko ari umuco, Kristo ko ari umutsima wavuye mu ijuru, Yesu Kristo ari ukuri, Yesu Kristo ari ijambo, Yesu Kristo ari umwana w'ikinege, Yesu Kristo ari inzira, Yesu Kristo ari irembo, Yesu Kristo ari ukuzuka. Yerekana kandi n'imirimo ye itatu, avuga ko Yesu Kristo yaje gukora ubushake bwa data, kandi ubwo bushake yagombaga kuba umukiza. Yerekana kandi ko Yesu Kristo yaje guhesha se icyubahiro imbere y'abantu no guhishurira abantu data. Ngibyo ibintu umurimo wa Yesu Kristo muri Yohana ni itatu: ni ugukora ubushake bwa data, gukora ubushake bwa data ari bwo kuba umukiza w'abantu; icya kabiri guhesha se icyubahiro imbere y'abantu no kubahishurira se. Mu butumwa bwiza bwa Yohana, Yohana gusa ntiyahishuye mu buryo bw'ishusho yerekana Yesu Kristo, ahubwo kandi yerekanye icyo abantu bagomba gukora ku bwa Yesu Kristo. Yahishuye icyo abantu bagomba gukora ku bwo Yesu Kristo wahishuwe, ariko kumwizera barangiza bagahabwa ubugingo buhoraho. Yahishuye kandi ukuntu Yesu Kristo ari urukundo rw'Imana yatanze ku bari mu isi, kandi urwo rukundo rukazana agakiza. Igitabo cya Yohana kigabuyemo ibice bine, ubutumwa bwiza twabugaburamo ibice bine. Igice cya mbere ni igice cya mbere nyine, ni hano ku gice cya mbere cyose, aho tubonamo intangiriro y'iki gitabo. Harimo intangiriro